proud ye. Kuki utamupostinga, abashuti bawe bamubone? Reka ariko, reka. What? Ariko bu ngo Diamond na Sepetu bagiye gusubirana. Iriya couple narayikundaga. Okay. Ese uri mu duki ko numva utanyitaye? Ese ubundi kutajya umpostinga we? Ko nta munsi n'umwe urampostinga? Ndakupostinga bize kudufasha iki koko? No, ariko ntabwo ugomba kumpisha. Uzi ko Saint Valentin kuri birthday yanjye wapi, nta n'agafoto na kamwe, kandi mba nashyushye postinga. Yego ma, reba kuri za WhatsApp zanjye status, uzi ko na profile yanjye ari wowe, Facebook, Snap, ibiki byose, ariko wowe wapi, habe n'umunsi n'uyu n'umwe. Ariko rega ubuzima buri privé nibwo bwa mbere. No, kuba privé no guhisha ibintu ni ibintu bibiri bitandukanye, sibyo? Cyangwa ntabwo uri proud yanjye mbimenye? Proud se ibyo ngibyo bihuriye he? Icya mbere ni uko tunezerewe mu rukundo rwacu, ibindi ntabwo biri ngombwa. No, ariko ntabwo ari ngombwa ko mpisha inshuti zawe, sibyo? Ubu se hagize umwe untereta muri bo yanyibeshyeho wenda? Urumva Waba atari ikibazo? wabishatse. No, afite uburenganzira kuko ntabyo azi. Wowe ufite uburenganzira bwo kugutereta, ariko wowe ntabwo ufite uburenganzira bwo No, kuki se kumwemerera. utatuma agira attention? Okay, ubutaha nzabikosora. Cyangwa ntabwo nkunda? Ntabwo mukunda? Ubu ibintu byose tuba turimo aha ngaha ubona nagukunda? No, urampisha, nta muntu wawe n'umwe nzi. Uzi ko nabibwiye na Mike agatungurwa? Kubera iki? Ariko ntabwo biri ngombwa ngo binjire mu buzima bwacu. No, Ese hari icyo wari wansaba ngo nyikwime njyewe? Hari ukuba privé, ibintu biba privé, no kuba wabigira ibanga ni ibintu bibiri bitandukanye. Ni uguhisha, sibyo? Njye se kuki nkurata? Okay, ubutaha nzagupostinga. Sawa, urakoze. Ryari? Niwifotoza. No, amafoto yanjye arayafite ariko, kandi meza menshi. Ahubwo mpostinga nona, sibyo bébé? Nzagupostinga nimushaka kugupostinga. Ariko njyewe n'ubu sinumva ikibazo. Kumpostinga bigiye kuba ikibazo? Bizana, nshaka ko umpostinga nonaha. Reka nkubwire, ndekera telefone, sibyo? Nakubwiye ko nzagupostinga. Come on. Hari ikindi kibazo njye dufitanye? Ndabona bigoye. Kumpostinga bibe big deal? Ubundi se nagupostinga biragutwara iki? Niba ndi umukunzi wawe ugomba kunyirata, niba unkunda ukaba utewe ishema no kuba umfite, sibyo? Kukwirata birenze kuba twicaranye ahangaha? No, hano ninde uhari? Ni njye nawe, sibyo? None se abandi ukeneye ni bande batari njye nawe? Cyangwa ufite Ubundi abandi bakobwa untendeka udashaka ko bamenya ibyacu? Reka nakumira. Noneho abandi bakobwa? Njye ko ngupostinga noneho uba ubona narasaze, ubona ntazi ibyo ndi. Okay, nakubwiye yuko niwifotoza andi mafoto nzagupostinga. Hari ikibazo? No, nshaka ayo ufite, nayo ni meza, sibyo? Zana nguhitiremo uyu. Ntabwo nyakunda. No. Ndekera telefone, ntabwo Come on. nyakunda. Njyewe nzagupostinga ejo. Hari icyo bigutwaye? Mbega urwego! Reka nkubwire, sibyo? Reka nkore kwanza ibyo nari nibereyemo, urumva? Ibyo byo kupostinga nzagupostinga ejo. Ibyo mvuze nta gaciro bifite imbere yawe. Babe. Kumpostinga bigutwaye Come on. iki? Ufite ikihe kibazo mu kumpostinga? Waretse kundisturbinga, please, please. Ese ubu turakundana cyangwa uri kunkinisha? Ase Okay. Basi ngaho bikore unyikize, sibyo? Bikore No, unyikize. ntabwo Niba nta mpamvu iri hidden. Ntabwo nkwikijije. Ejo nzagufotora gupostinga. Nshaka nonaha, nshaka nonaha. Nshaka kunyereka ku muntu. Ariko rero ndabona tugomba kuba serious. Umva nkubwire, niba bitabaye nonaha, njye nawe birangire, kuko Eh? ndabona twaba turi mu mikino. So urabona njye ndabona urimo urankinisha. Akantu gatoya ngusabye wanze Niko, kugakora. Ubu ngubu kuba umuntu ngo atagupostinze, nibyo bigiye gutuma dutandukana? Cyane, kuko biri kunyereka ibintu byinshi bitandukanye, sibyo? Umuntu niba uri proud ye, kuki utamupostinga abashuti bawe bamubonye? Okay. Ariko uzi ko ubu wasanga n'inshuti zawe zizi ko ndi cousin sister wawe, mubyara wawe, kandi n'ababyara barabyarana, cyangwa bazi ko dukorana, bazi ko ndi umufamiliye wundi, cyangwa ikindi kuri wowe, cyangwa ndi umwana urwariye kwa muganga wabuze ubufasha. Twaretse ayo magambo yose. Ubu ngubu kutagupostinga nicyo kibaye ikibazo ku buryo? Yego. Okay, hitamo ifoto ushaka. Nyereka nyine, ndayihitamo. This one. Ikibazo si cyari kugupostinga. Okay, ngira ngo urabona yuko namaze kubikora, right? Nongera kunesha umutwe. Ese chérie, ndikugutesha umutwe? Wow, baby, thank you. Mwah. Baby, ubundi si wowe wigira iki ntakubi cyiza? Okay, merci. Neza phone. Iki se kandi? Ese bite ko wagira ngo hari ikintu uri kumpisha n'izo telefone? Telefone ni iyanjye, nawe ufite iyawe. No, hari Right? ikintu umpisha? Ntacyo nguhishe. So? Ariko nyine ibyo nari ndi gukora sinjye. Ntabwo nyitindana. Oya. Mwizaho gato. Oya. Mwiza, baby. Oya, oya. Ah, mm. Oya, oya, oya. Basi. Kumbura nta mabanga yawe nteze kwinjira. Ninde wakubwiye amabanga ariko? Nisi kuri kuyimisha, hari ikintu umisha? Sinzi umugore wawe. Nyine ntacyo ndi kuguhisha, sibyo? Ariko ugomba gukoresha telefone yawe, nanjye ngakoresha iyanjye. Ese kunyitwaza bidasanzwe nizo? Se ni nta kidasanzwe. Ni za Reka. telefone Ariko yawe. Reka. Oya. Sawa, kabyo mbirebe. Ariko se nkawe ubundi? Nahize ngo password waranayihinduye, none nari kumirwa. What? Ni njye njyenyine wemerewe kureba status zawe? Abandi bose babahaye idinzi. Intambara zose warwanaga kugira ngo bibabaze, nyine urwishigishiye ararusoma. Oh my God.